Hello friends and family, nizere ko mumeze neza, muri kubona ukuntu ibintu birayi bisa neza, sha biraryoshye, umva ngiye kubereka uko nabitetse. Hano rero mfite ibirayi namaze kubihata no kubironga, noneho ngiye kubikata muri bwa buryo naberetse, umuntu abikata bigatubuka bikaba byinshi. Kubera ko ibirayi bibyibushya kandi biranaryoha, ubyishinze rero ushobora kurya byinshi cyane ugasanga wabyibushye cyane. Niyo mpamvu njye nkunda kubikata gutya kugira ngo kubera ukuntu biba biryoshye ntaza gushituka natetse byinshi cyangwa se nariye byinshi. Hanyuma rero tugiye kubishyira muri aya mazi yabize, twongeremo umunyu, noneho tubiteke kugeza igihe biri buze guhira. Iyo wabibanje mu mazi yabize gutya, iyo bihiye ntago bishaya. Niyo mpamvu nkunda kubibanza mu mazi, nkabanza ngacanira amazi akabira, nkabona kubisukamo gutya. Hanyuma byamaze gushya, noneho ngiye kuzimya umuriro, hanyuma aya mazi nyaminine, noneho mbikure muri aya mazi. Aya mazi ntacyo nyamaza, ndayamena. Tugiye gutangira guteka amavuta, ndashyira ku ipanu, namaze gushyushya amavuta makeya nk'ibiyiko bibiri. Hanyuma noneho ndabanzamo tungurusumu, namaze kurapa. Ndateka ku muriro mukeya, ntabwo nshaka ko zihita zishirira. Hanyuma ndazivanga akanya gato, y'amasegonda makeya rwose nka 20. Hanyuma noneho nindangiza, noneho ndahita nshyiramo n'ibitunguru. Ibitunguru ndabishyiranamo na karoti. Hanyuma nimara kubishyiramo hano, ndagumya nteke, ndaguma ngende mvanga kugeza igihe bino bitunguru n'izi karoti biri buze guhira. Ntabwo biri butinde gushya, birashya vuba cyane. Noneho hano umaze kuvanga gutya, ushobora guhita ushyiramo utundi turungo. Ahangaha ngiye gushyiramo uwo, ngiye kongeramo umunyu, ndashyiramo akunyu gake, wa munyu natetse mu birayi ngira ngo buriya wajyanye n'amazi, hasigayemo mukeya wo mu birayi. Hano rero ngomba gushyiramo akunyu gake, hanyuma noneho narangiza nkahita nshyiramo n'utundi turungo. Hano ngiye gushyiramo imbuto za coriandre. Hari abantu bambwiye ngo ntabwo bari bazi ko ziribwa, ariko ni nziza, ziranaryoha, ziranaribwa rwose, cyane ziryoha iyo wazibanje mu mavuta gutya, iyo wazibanjemo ntuzishyiremo nyuma. Noneho nindangiza nkomeze kuvanga uko nguko, hanyuma noneho ibiryo byanjye cyangwa se imboga zanjye zirenda gushya, ndahita nshyiramo izindi mboga ndi bushyiremo n'inyanya. Ndahita nshyiramo inyanya, hanyuma noneho nazo nzivange, ndeke inyanya zanjye nazo zishye. Hano karoti n'ibitunguru byendaga gushya, noneho biraza guhira rimwe n'izi nyanya. Ibiryo byacu hano birenda gushya, noneho tugiye guhita twongeramo bya birayi twatogosheje. Mwibuke ko nababwiye ko iyo ugiye kubiteka gutya urabitogosa kugeza igihe bihira. Ahangaha rero ibirayi byacu byari byahiye, ibiryo byacu ahangaha ni nk'aho bigiye gushya. Tugiye kuvanga gutya, noneho ahangaha ushobora gushyiramo utundi turungo, uturungo tw'ibyatsi, ubwo ni uturungo tw'ibibabi, yaba ibyumye cyangwa se bibisi. Njyewe mfite persile zumye, ntabwo mfite persile ziri fresh. Ngiye gushyiramo akayiko kamwe ka persile zumye, hanyuma noneho nindangiza mpite nshyiramo na black pepper. Ndakoresha bino birungo byonyine muri ibi biryo ndi guteka. Ushobora gushyiramo ibirungo bitandukanye n'ibi ngibi byanjye, bitewe n'ibirungo ukunda gukoresha mu gikoni cyawe cyangwa se ibyo waba ufite. Hanyuma rero tubivange gutya, noneho ibiryo byacu tubiteke ku muriro muke. Hano murabona ko nta mazi arimo, ugomba gushyira ku muriro muke kugira ngo bidashirira. Hano rero mfite fromage. Abakunzi ba fromage murabizi ukuntu fromage iryoha iyo iri ku birayi. Hano rero tugiye gufata ino fromage tuyinyanyagize hejuru kuri ibi birayi, ntabwo turi buvange, turanyanyagiza hejuru gutya. Hano fromage nkoresheje ni ya yindi yitwa cheddar. Noneho nimara kuyishyiramo hano
ndahita mfundikira mpite nzimye umuriro. Hano haba harimo ubushyuhe muri ibi biryo, ndahita mfundikira nzimye umuriro, hanyuma noneho ino fromage iraza gushonga, noneho nimara gushonga nibwo ndi buze gukuraho bino biryo, ubwo nyine fromage iraza kuba yayenze, biraza kuba byahiye. Muraje mureba ukuntu ibiryo byacu bisa neza cyane, muri kureba ukuntu bisa neza, fromage yayenze cyangwa se yashonze. Muri kubona rero ko bisa neza cyane, ibiryo byiza, ibiryo nateguriye abantu babiri. Mwabonye ko ari ibiryo ibirayi bikeya, kandi murabona ko ari ibiryo byinshi. Bye.